yo kuba candidat présidentiel ugomba kuba profile présidentiel. Reka dutegereze yuko azagira profile nk'ya Kagame. Ariko ugize nk'ibyago nkagwijwe ryanje tukazaho uri kuririmba ngo bari kwibye nagukubita urushyi na nubwo ribu yambuza nagukubita. Nimba udashoboye kurinda amajwi yo warinda igihugu. So narengiye kuvuga ngo mabere. Hari ibintu umuntu amubwiye ngo ntabyumva. Benshi ngira ngo bicaye bari kwiga bagomba gukurikira kino kiganiro wa ugarutse ku bintu by'ubuhanuzi byoroza guti ngenda bwemera abantu benshi bajya bose bati no kwerekin ubwenge mfite bavuga ko nemera ubuhanuzi kandi koko nawe ugaragaza ko ari ubuhanuzi uryamyeho kuko hari igihe Afrika izati uri Imana iravuga kunuza hari message ari akavido na masegonda 20 nshaka gupreyinga ubundi ume comment hamagaro yuko nzamba umukuru w'igihugu muri uyu mwaka ari imana gose kuko ari ibintu yaginsezeranya byinshi bigenda biboneka kisigaye ni intebe y'umukuru w'igihugu cyari agiye kiri hari ko uvuga ngo tikizere ijana ku ijana sinarizayobora igihugu ari hakisimana ufashe cyane ku isezerano uwo mu brother imana abwiye kazayobora Rwanda se Imana yambwiye ko azayobora Rwanda monatanayobora akagari kiwabo reka dutegereze azagire kuko mbere yo kuba candidat présidentiel ugomba kuba profile présidentiel reka dutegereze yuko azagira profile nk'ya Kagame reka ntavuga Kagame uyu munsi wigiye yabereye president wari warayoboye ubutasi muri Uganda wari do achievement zitumugira profile nyine kandi wemera ubuhanuzi kandi uyu nguyu we nta nubwo yayoboye ikigo cyayigishaho ni mwarimu wigeze no kwiyamamariza kuyobora akarere ngo amajwi barayamwiba siko yavuze none kankubaze ujye wemera abantu bavuga ngo wabibye amajwi ariko ugize nk'ibyago nkagwijwe ryanje tukazaho uri kuririmba ngo bari kwibye nagukubita urushyi na nubwo ribu yambuza nagukubita nimba udashoboye kurinda amajwi yo warinda igihugu so narengiye kuvuga ngo mabere hari ibintu umuntu amubwiye ngo ntabyumva ntushoboye kurinda amajwi urashaka kuyobora igihugu courage rero ikihe gihugu cyo muri imagination cyo mu bwonko bwawe nimba utarashoboye kurinda amajwi yo mu bumeye urashaka kuyobora igihugu kagira inkuru rero gute cyuciye mu nzira okay imana yabimubwiye nta kibazo mbifiteho ni nkuko wenda njyewe ariko nyeke cyo naka imana yakimbwiye nashingiye kubyo yambwiye nanjye nshyiraho ibyanjye numva nzafata speech Harvard wirashanze kuvuga Yesu we none ndi kuvuga mu cyongereza ndavuga shaho neza kujya muri Kenya ndavuga abantegera indege abaprofete bose batana bis naravuze nica za profete kandi banya bari no gukora ibitangaza abantu bagahaguruka ariko ufashe fungura umunwa ntago ndabikora ndi mu Rwanda ariko batazamerera nabi nabonye abantu bagira amashyari buriya nshobora kuvuga ukangura ko nanjye se ibintu biba mu mutwe wanjye ubu ibinavuze ibintu bingana nk'uko bigiye 2000 nakubwiye kandi bigenda natangiriye mvuga watwawe ariko kubera yuko mfite nkunda kuvuga ntashatse content navuga ubusa rero ko ntavuga ubusa nshaka ibintu bizima najya kuvuga nkavuga bya bindi bizima iyo utabishatse n'ubundi uvuga abandi kwinjira mu bushashwe nyabunda gutera abantu urwenya ngo Kenisi yatagira televiziyo ntanakore mu itangazamakuru muri karitsiye byari ko ari batari uko nyine biba biri muri wowe abari talent kurimo you know kandi talent ko byagenda kose ko irakora iyo utayikoreshe mu buryo bino bintu n'abantu muri karitsiye barabijunditse ngo kagira amagambo kahita gafungura YouTube channel ubundi kajye kayavugira kuri channel y'imonetize ntabwo ubundi umuntu ubundi YouTube yaragiye mu bibazo Nwango nyine iyo ufite imana yo gutangaza ibyabaye yego ukaburaho bitangariza uhita umunyamagambo muri karitsi it's good to call umugaru kuko bera ko nange rero imana yampaye kuba natekereza uburyo ibihugu byake muri ibibazo bifite ntabikoze bitamo umufunga mutwe mu rugo it's automatic kubera ko bituzana za filozofu kazizana mu rugo no mu masafuriya no mu kawunga madama gahita asara uwo mutipe rero ntakize imana ntabijya kure iryo ni ivangirwa kugeza igihe nzabona ikimenyetso kingaragariza ko ari mukuri nko kuvuga iki iyo umbwenge imana yakuvuze ibi ngo utege iminsi
ari umuntu bita mashomampa buri ashano rero muri cya content nyinshi na lyrics z'abahungu zose mba zifite mutwe mashomampa yigeze kuvuga ngo ubundi umukoboye umutega iminsi ubundi umukoboye n'arije rero umukoboye neka mutega iminsi gute nje imana yigeze kumbwira ngo nzajya ngira inama aba president benshi b'ibihugu bikenye bya Afrika ibimbwira bagiye kundega ku kagari ka karembure ko nananiwe kwishyura inza mezi 8 yibumbi veni nanyeze mijana 60 none imana imwe nzagira inama aba president benshi kwese wa mana we na mbere yo kugira inama president wabanzukanyihera kawunga nkarya ubu koko mu president duhe namubwira iki uretse kumubwira yuko nconje kuko ikibimbwira nise ntekereza nti umuyobozi nzi ukaze ni umuyobozi w'akagari nawe twahuye bagiye kumundegera ko nanewe kwishyura inzu uriya muyobozi w'akagari we angisha inama namugirihe ndayishaka mutwe numva ntayo pe ariko atristi amagambo nakubwiye kuba natangira kuvuga urumva nabura ibyo mbwira perezida w'igihugu wabibona atristi nanabwira ayatora wa Iran ni kubita umuswa nta mana imuri inyuma kubita ingegera y'umujura urumva ko mfite inama nagira byibuze ariko reka nkubwire iki kintu meze gutya yabimbwiye mu mutwe nta kirimo byibuze uyu munsi nubwo ntaragira umuperezida ngira inama ariko byibuza ababa muri hafi arabo twawe kandi bagira inama kandi ziranakora ariko hari umuyobozi ari kibugu nagiyemo mu minisitiri umwe w'ubukungu antumaho ati ndashaka ko ngira inama ndavuga nti shyira hangaha atangaze ni saa tuvugana yose n'igihumbi cy'idolari yagenye nicuza ni kuki nambwiye ibihumbi cumi by'idolari ahita agishyira yahisemo bibiri ati turamarana amasaha abiri ibihumbi bibiri by'idolari arambwira ati dukora iki mu bukungu kandi ni muri aka karere nyine East Africa nari mvuye kubwiriza umuntu umwe arambwira ati twahuye n'umugabo ufite ubwenge bayo umurebe ndangije arambwira ati mu bukungu twakora iki you are poor minded then remove your poor mindedness birahita bijya neza tushatse kuvuga iki ndavuga ntoke ntabwo hamagaye abamurinda ngo babetse bakumvise aya njye abayobozi benshi duhuye ndababwira nti mujye mutekereza muhembwe amafaranga menshi mujye mutekereza rwose ntawe ntabwo ntandukana nawe ntamubwiye nti mujye mutekereza use your brain kuki mudatekereza noneho naramubwiye nti ikintu cya mbere mukenesha abaturage mufite abaturage bakize bafite amafaranga batakaye bafite araseka ntise guseka ko namaze kurya yanjye wakice nkakubwira icyo mukora ndavuga nti mukeneshe abaturage nuko mugira amahirwe simure n'abayobozi b'u Rwanda nabi inama nabagiye nabwira nti aba banyakigali bafite ifaranga byinshi mubakeneshe ubundi mwuba ku bukungu neza nezaro nakubwira ngo Irani kiri kuri Isirayeli utekereza ko abaturage ba Irani bakize nk'aba b'i Kigali ibi bintu ntabwo ari sawa cyane none ntabwo mvuze ngo babakene baburara si bo mvuze ahubwo abandi baburara baha ibiryo barya bajye baza ku murenge gufata akawunga ariko bano bafite udufaranga bakandira akanyenyeri umukobwa turi wasamiri ngo bajye gukora ya deal kuri hotel abo ngabo urabamanura ukabegeranya n'ubutaka ku buryo uba ufite ayo urya ariko udafite ayo uhonga umukobwa yayandi yose akazamuka agakora inganda none ahubwo za nganda zigatangira guhemba abantu amafaranga menshi none abantu bakajya bagira aya mafaranga bashaka bakanahonga izo ndaya ariko mbere y'uko inganda ziza ugakora ku buryo ntawe ubona ajyo amuhonga keretse amuhe umunzi cya tanu cyangwa akamushimira hari umugabo nigeze guca ari kujya mu biciro ayishyura senyisa iramubwira ati ariko nanjye kuvuga izina rye kandi cyane ari muzi nicyo cyambabaje yari umuntu nakise nk'umujyama wanjye nsanga ari kugereka senyisa noneho ariko ngo ubu koko ngo uraneje abantu umuhaye senyisa banza barasanzwe bapangira ku gihumbi undi ahita avuga ngaho kuranguriramo intore z'ijana mutaba ko umuntu ashobora gutebaza ati wowe wari ugiye oya nari ndi kubacaho bareba kuri kaburimbo ahantu bita mu rubyiniro ibyumba mu rubyiniro yari kuri kaburimbo natashye n'amaguru so numva bari kugereka senyisa ngo bamugure we n'intore anyway uwo muntu Yesu yaravuze ngo ubwenge bugaragazwa n'imirimo yabwo nimba imana yambwiye ko yaba perezida natuba abarire ayobora akagari akayobore neza cyangwa ayobore koperative ayiteze imbere kandi ubwo butumwa ni buranareba na wa mugore wundi nawe ushaka ngo ukuze rege buriya ngo abantu benshi bashaka kuzasimbura Paul Kagame ariko ntacyo yobora koperative yo mu nkundamahoro ni ukuri
ikuba umusaruro incuri 10 izindi koperative. Uve kuri koperative uvuga uti ngiye kwisuma umurenge. Hari umuntu utakubwira ngo ntago wamenya aho baca kugira ngo bayobore umurenge. Nimba utaza aho baca ngo bayobore umurenge rero, igihugu ntibikureba. Nta nubwo bikureba, ntago bikureba pe. Ntago bikureba.